yari match nziza kuko uko biri kose ni match idufashije kwitegura iyo dufite ya championa ariko nanone wapere ni ikipe nkuru yakinisha ikipe ya gatandatu yakinisha ya karindwi iyo bayitsinze babatsinze apele toujours ntekereza yuko hari icyo bikora kuri psychology y'abakinnyi ariko nanone bikaba binafashije abakinnyi bose ubonye ko mita ya mbere hakinye ikipe imwe mita ya kabiri bashyiramo indi ntekereza ko nibidufasha mu gutegura match yo kwa gatanu ariko ntabwo ndi umupfumu ngo ndavuge ibiri imbere ntabwo turakina muri champion nagira ngo twabitegereza tukareba urumva kuko ntekereza yuko match amikari bari match amikari kuko itandukanye na champion champion haba harimo imihigo haba harimo buri muntu yari nyabe azi ko ari beza ntabwo rero wagereranya match amikari na champion keretse ko nanone ntekereza yuko sezon ishize nabwo aperi igeze dutsinda ariko natwe tutayitsinze ubyiyi sezon byo ntacyo nabivuga kuko ntabwo turakina ariko ntekereza yuko tuzakina kuko twese turi muri shampiyona kandi tugomba guhura iyo ni factor igomba kuba so reka dutegereze ibya shampiyona nicyo tuzakina nyuma y'icyo umwana ejo bundi uvuga ko Kiyovu Sports yasebeje umugi ese uritari kongera kwisebya cyane ko twabonye gutanga ubusatirizi bwa ekipe igasoni biri hejuru cyane mbere na mbere Kiyovu iri mu bihe bibi nta nk'umusportif wese arabibona kuko imaze gutsindwa ibitego ngira ngo umunani mu mikino ibiri niyo kipe imaze guca agahigo ariko twe ibyo ntabwo bitureba ndashaka abantu babyumve neza ntibitureba nta nubwo dushinzwe kuvuga ngo dukwiriye kugirira impuhwe Kiyovu sibyo imana niyiduha neza dushobora gukuba ibitego yatsinzwe muri izi juru ebyiri iheruka gukina ndabivuga ndi seriye imana niyiduha neza ushobora guseka ariko ntekereza ko ari ibintu dukwiriye guha agaciro imana niyiduha bien ntekereza yuko dukwiriye kuyiha urwego ibyo twebwe bya sijui nini baryanye bakundanye bafentanye bakoze news twebwe ntabwo turi aba socialite turi aba sportif kandi tugomba gutanga icyo bidusaba gutanga byose kugira ngo dutsinde ikipe tudakunda by the way ndashaka ibyo mbibabwire ko nta nibanga ririmo Kiyovu sinyikunda kimwe n'ukuntu uhita dukunda sibyo nta kibazo ufitanye na leadership ya Kiyovu ariko Kiyovu nka ekipe ntayo nkunda rero imana iduhaye neza mu kibuga bidushimishije twakora totali ibyo umaze kubona tukaba ariyo tuyiga ubwo rero ntekereza ko nta muzi ari kuwa gatanu saa moya ngira ngo gutyo birasubiza kurusha kugira icyo mvuga maze gutsina na APR itsinda igitego kimwe ku busa ariko itegura umukino nyafurika na piramide ubutumwa kuri uwo mukino ntekereza ko ibyo umupira byo ntabwo umuntu yabivugaho cyane kuko urebye APR rifite rema nyinshi zitarimo ntekereza yuko bigoye kuba umuntu yajije turetse nubwo abakinnyi bose baba ari aba ekipe abagomba gukina ariko ntekereza yuko nago ari APR uyu munsi wavuga ngo ugiye kwivugaho byinshi bitewe na irema zayo kuko niba idafitemo kapiteni wayo Mborenga ntigire Ruboneka ntigire Barafinda ntigire ariko nubwo barimo ari abakinnyi beza kuko nta mukinnyi wa APR twavuga ko ari mubi ntekereza yuko ibingibi ubwabyo ni match ya gishuti nabivuze bitandukanye na match bumva ko bagomba gutanga ibyo bafite bose kugira ngo bikarifiye ntekereza yuko ntabwo erega na piramide bakinisha ibivejo bashobora no kuyitsinda mu kumiro football nuko ngo kwimeze ntekereza yuko birabasaba ko ku giti cyabo bikaruma bakareka kugira pressure kuko gutsinda no gutsindwa birashoboka ariko ubu ntibagire pressure kuko kugira pressure ubwawe no kwitsindisha bwa mbere ntibakina umupira wabo piramide ntabwo ikinisha abamarayika cyangwa se bivejuru bakinisha abakinnyi nkabo ubwo abatoza babo niba ari za erema ziri danje za piramide bazashobora kuzisakira solution ano tuzabonera ubuhanga bw'abatoza ariko ntekereza ko nta kidasanzwe kirimo bashobora no kuyitsinda kuko si n'ubwa mbere piramide yabitsinzwe kuko nibuka ko Flambeau de Centre yize kunganya na piramide wayo sibyo kandi ntekereza ko Flambeau de Centre ntabwo ari ikipe kanganye ugereranyije na APR uko imeze uyu munsi byose birashoboka ni mu mutwe nibitegura neza bashobora kwitsinda cyangwa se bashobora no gutsinda
byose birashoboka ariko byose gutsinda kwabo no gutsindwa kwabo biri mu biganza byabo kandi nako twaba bashaka ngo dusikira weekend zarashishije cyane ko nawo umwe mu bashisha sport yani za muri Kigali haje maharati abakinnyi bose muzindi kurangarira abakobwa b'i Kigali rero weekend kuriyo y'umuziki ya ni weekend ziza biranashimisha yuko tuzakina yanga imaze gukora umwitozo wayo wa nyuma ndakangurira abakunzi ba yanga kutangira kuza kuri match ya gasoji yes no silver play kuko gasoji ifite ibintu byinshi byo kugaragaza ifitemo abakinnyi beza mbona bamaze kurega champion y'u Rwanda gizo nka honorable Maripango mwamubonye no ni bisanzwe kuko wabonaga ko buri muntu wese yakoraga aho akabandagara sibyo no silver play muzaje mwemera ariko nanone ibyo mubona bidashoboka mu bihaka ariko ni mwemere yuko Maripango amaze kugira ku rwego rwo kuba honorable muri iyi championnat y'u Rwanda uko niko kuri rero nibaze bareba bakinikwa kuko birashoboka ko Elimeleki bashobora kuyitsinda kimwe nuko yandabatsinda burya si ikipe mbi nayo sibyo ariko ntekereza yuko iriya weekend izabanza ishyuhe ishyuhane Kiyovu icyo nicyo cya mbere no nibyo by the way iyi weekend iza ndabizi neza ko abayovu bwabo bari mu gihe cyo kwiheba ariko please nimuze mu rwazo umurwayi umurwayi wayo no kuba ufite umurwayi wizi ko arembye ntushobora kujiruka avuga uti wenda umurwayi wanjye ashobora kuva mu mubiri reka mute mu bitaro n'ubundi azare azanogonoka oya nimuze mu murwazo wenda ashobora kuzanzamuka who knows sibyo icyo nicyo nababwira ndabwira abayovu ntimwishire ariko nimuze mu rwazo umurwayi wayo urumva tumunogonore muhari mu byukuri hari abantu bavuga ngo urimo rakanga abayovu ntibazaza nibashaka abarorere ko cyo dushaka n'amanota ndabwira urubambye ngo n'abakozi mu mpira bagundi muze tubanze dushyira ibintu ku murongo gushyira ibintu ku murongo ni iki ni ukora operasiyo yo kopera Kiyovu sibyo hari indwara zidakira utakora operasiyo reka tuyivure burundu ibi byimbi ifite tubivanemo tuyopere isubize ubwenge kuri sense niba hari ikindi mwebwe mubona cyiza kirenze cyo kuyitsinda tukayigaragariza abantu bakayibona neza uko imeze ariko ni na match itazoba ko gukina na Kiyovu ubu ngubu uko imeze ni nko gukina ni nko gufata inzu hatagira umuntu urakara uko niko kuri ni nko gufata inzu ukayifunga warangiza ugatangira gukubitiramo nyirahuko hari igihe ushobora kukuvanamo amaso ngo tugomba kwitegura mu buryo bwose Okay. Felicitations kuri. Arya so numvise ari mu gusaba imbabazi abafana. Ababwira ati ko rwose duteye ni isoni natwe abiri. Ubwo ntacyo uvuga muri interview ye. Harya ramaze gutsindwa bingana. Bine. Okay. Ubwo ntakire nabivugaho. Nanga mane bagirire neza.